Cyuma Inkuba Niga No Stress, Mudakubitwa, Gangsta, Nyangamugayo cyane, Inkeragutabara, Bad Boy, Bana Boy, Gentleman, The Real Man. Urusenda ni ingirakamaro mu mubiri wa muntu, gusa ku muntu uzi kururya neza mu rugero. Urusenda rufite ibintu bigera muri bine cyangwa se bitatu byagira akamaro mu mubiri wawe. Urusenda rutwika ibinure mu mubiri. Kabiri, urusenda rufasha gukora igogora neza mu mubiri wawe. Urusenda rutuma imitsi igororoka cyangwa se ikora neza. Urusenda kandi rutuma ugira apeti mu buryo butari busanzwe. Ikiganiro nigira ubumenyi, reka dutangire. Uyu munsi turavuga ku nkuru ijyanye n'intozi ziba mu ishyamba ry'Amazone. Ishyamba ry'Amazone rifite intozi zitangaje ku buryo iyo uriwe n'urutozi ugira ububabare bungana no kukurasa isasu mu maguru cyangwa se mu kaguru. Izi ntozi zifite ubumara butuma ubyimba umubiri wose. Mu ishyamba ry'Amazone, uramutse usimbutse urupfu rw'izi ntozi cyangwa se inzoka zitwa anaconda, uzahura n'ibindi byinshi birimo isamaki bita electric eel. Ni isamaki nini ishobora gupima ibiro 21, ariko igitangaje iyi samaki iba yifitemo amashanyarazi mu ruhu rwayo. Iyo ukoze ku gice cy'umurizo w'iyi samaki, ukubitwa n'umuriro udasanzwe w'amashanyarazi, ku buryo umuriro uba ufite volute hagati ya 300 na 650. Iyo ukoze ku gice cy'umurizo w'isamaki, ukubitwa n'umuriro udasanzwe w'amashanyarazi, ku buryo umuriro uba ufite volute hagati ya 300 na 650 nk'uko twabivuze. Gusa izi samaki ntabwo zishotorana, ariko iyo ingona igerageje kurya cyangwa se gufataho, ihura n'iki kibatsi cy'umuriro maze igataha yimyoza imoso. Ndakwibutsa, nimba ukora ibikorwa byawe nta ntego ufite cyangwa se udakorera ku gihe, urimo urata igihe kandi ntacyo urimo urakora. Watangira ubu ngubu igihe ntikirarenga, maze ukagendera ku ntego no ku gihe. Turabasaba gukora subscribe ku channel yacu cyangwa se kuri televiziyo yacu, mukazamubona buri uko nshizeho inkuru. Ibihe byiza, ciao ciao.